washakaga kubikora muhita muvuganira aho ngaho, niba mushaka kuryamana muhita mubivugana. Nahise kubona ubundi uba wambaye ubusa, urumva? Umuntu akinyaza ku rubyiniro cyane, akinyaza kuri stage. Hari naho ukora nyine wakwinyaza nk'uko kuri stage, ugahita ukora ubwo iyo stage imwe bagahita bakwirukana. Yes, reka nangire mbasoreze mbifurize komeza kuvuga neza mu munsi ku munsi, mbabwira ngo turabakunda kandi dukunda n'ibitekerezo cyangwa se dukunda na commentary mutugezaho umunsi ku munsi, mubwira yuko mukunda ibiganiro tubagezaho hano kuri Maisha Entertainment. Aho mbabwira ko ngiye nitwa Muhire Jason, ngiye mukomeje kujya mubara naye mu biganiro bitandukanye, ndetse uyu munsi kwa dufite amakuru aba atandukanye bagenda bavuga kuri imihanda. Uyu munsi byabaye ngombwa ko nicara kuri kamera kugira ngo tuganire cyangwa se kugira ngo tuze kungurana ibitekerezo. Mu minsi yashize cyangwa se mu minsi nk'ibiri humvikanye amakuru avuga yuko mu mujyi wa Kigali cyangwa se mu karere ka Gasabo hari akabari cyangwa se hari aho abantu bateranira babanywa ibisembuye cyangwa se bidasembuye, bavuga yuko hakorerwa amarorerwa cyangwa se hakorerwa ibiteye isoni. Ibyo njye ku giti cyanjye nabyumvishe bisa nk'aho kwa kundi umuntu yenda barasohokeye ahantu bakumva yuko ibyo bihakorerwa, akakubwira ati hari ahantu haba ameze gutya hashya atari ko nawe uzagira uharebe cyangwa se uzagere bigere. Ibyo byose ni ibintu byagiye bivugwa cyangwa se yanjye ni ibintu nagiye numva mu mutwe yanjye, ariko nkakomeza kuvuga ati ariko ibi bintu birashoboka. Ni gute akabari kaba kariho cyangwa se akabari kaba gafite abakobwa bashobora kuba bambara ubusa bakajya kubyinira abakiriya cyangwa se bakajya kubyinira abaje aho kubasohokana? Ibyo hadashize kabiri, hadashize iminsi mike twaje kubona inkuru ivuga yuko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha cyangwa se RIB rwamaze guta abantu bajya kuri 22 muri yombi bazira yuko bari muri ka kabari kabyirwamo n'abakobwa biyambika ubusa cyangwa se babyina bambaye ubusa. Nibyo byaje berekejwe n'amavideo atandukanye nayo yagiye asakazwa ku mbuga nkoranyambaga agaragaza aba bakobwa bari kubyina bambaye ubusa. Koko nimvuga ngo ubusa uvume koko ari ubusa buri. Izo video nirinze kuzishyira no mu kiganiro kugira ngo bitaza gutera ikibazo cyangwa se bitaza kuba ari nko kwamamaza ikitwa ngo ni ibintu by'urukoza soni, cyari cyane ko urubuga dukorerwa YouTube bwabwe ntabwo rubyemera, ndetse n'amategeko natwe ubwacu tugenderaho ntabwo abyemera kubera ko twese turi Abanyarwanda cyangwa se tuzi indangagaciro z'Umunyarwanda, ndetse na kirazira turazize. Aya mashusho agaragara cyangwa se nawe niba ushobora kuba yarayabonye, agaragaramo abakobwa babiri ubona ko bahimbawe cyangwa se ubona ko bizihiwe bimenaho amazi, ubona bari kujya bashekinga cyangwa se batwekinga nk'uko bajya bivuga mu rurimi rw'Icyongereza, ubona ko bari kugenda begera abakiriya ndetse bagenda basa nk'aho barimo kuba basa nk'aho barimo nyine nabyita ngukira guseducing umuntu nyine bari basa nk'aho barimo nyine kubaterira ari muri nyine muri rusange. Witegereje ubona yuko nta kintu bambaye, ndetse ubona yuko utwenda baje bambaye mu imbere cyangwa se utwenda baje bambariyeho bajya bagenda badukuramo, ndetse no hasi ubona ko hari mutwenda twabo tw'imbere y'imyanya y'ibanga y'abagore, ndetse ibyo bikagaragaza yuko bino bintu biba byapanzwe cyangwa se bino bintu biba byateguwe. Naje kumenya amakuru cyangwa se nanjye naje gukurikirana nca kumenya kuko ibyahaberaga cyangwa se biriya bintu byose bihabera uko bibitegwe cyangwa se uko bitegurwa. Naje kwegera umwe mu bakobwa bahakoze cyangwa se bahakoreye atubwira amagambo atandukanye n'ikiganiro twagiranye nawe, ndetse aza kunsaba yuko umwirondoro we utaza kujya hanze cyangwa se naraza kumenyekanisha
umwirondoro we kuri rubanda cyangwa se wenda kumbuga abanyambaga kubera bitewe n'akazi ke cyangwa se bitewe n'ubushake bwe kandi ibyo bintu mu itangazamakuru ni ibintu byemewe kuba umuntu ashobora kuguha ikiganiro ariko ntugaragaze source yaho wakuye amakuru cyane cyane yuko aba yabigusabye urumva kuri uramutse ubikoze rero ukabikora mu buryo butari ubw'ikinyabwuga nabwo bifatwa nk'igihano cyangwa se bifatwa nko kuba umuntu wamusebeje kandi yaguhaye amakuru mu magambo twaganiriye nagari menshi twaganiriye twayambwiye uburyo mu gasyata yaho karakabiri katangiriye uburyo bakoraga amafaranga bagiye babahereza ndetse atubwira yuko hazaga n'umwimerere sodi n'uburyo harimo abakobwa bashobora kuba barakoraga kano kazi ariko kugira ngo bahabwe amafaranga menshi bagakora kugira ngo ahubwo biyambure imyenda cyangwa se biyambure bagaragaza imyanya ndangagitsina yabo kugira ngo bahabwe amafaranga bose we benshi bazi ngo ni kabebe yambwiye ati wowe ufite n'amabere meza wowe ushobora kuba wakuriye abakiriya so uravanamo ku kenda kawe cyangwa se vanamo iyo sitiya yawe wereka abakiriya amabere yawe meza dore wowe uracyari n'agakumi umukobwa we yarabyanze aravuga ati aho kugira ngo nkorere aya mafaranga muri ubu buryo njye ubwanjye nzabireka ni ikiganiro twagiranye kuri telefone nshaka ko namwe muza kucyumva mukumva ibyahabiraga mukumva uko bafunze kari akabari mukumva uko akabari kakomereje hariya mu nce za Remera mukumva abahakoraga amafaranga bahembwa mukumva abahasohokeraga cyane cyane ko mu nkuru we yavuze yuko wasohokeraga n'abantu b'abayobozi bivuga ngo bino bintu hari inzego cyangwa se hari amazina y'abantu akomeye usanga babyivangamo cyangwa se bababirimo ugasanga ahubwo bakabaye kuba aribo bakemura ibibazo cyangwa se bakoye kuba aribo batanga ripoti kugira ngo bino bintu bicike byo kwanduza urubyiruko cyangwa se n'abantu muri rusange cyangwa kubera ko bino bintu urumva ko hanini no gushishikariza abantu bijyanye no gukora ibiteye isoni mu bantu cyangwa se no kunywa ibiyobyabwenge kwa ko mu kabari ntabwo wambwira ngo umuntu yicaye mu kabari saa sita z'ijoro ngo ari kunywa fanta cyangwa se ari kunywa ibyo byose ari ikintu kiba cyamuzanye kiba cyatumye atinda kugera izo saha cyane cyane ariko n'ako kabari niba karafungaga saa moya za mu gitondo urumva ko ku ruhande rumwe ubaye uri umugabo ufite umugore bishobora kuba byakwica byakwica responsabilite zawe nk'umugabo mu rugo urumva ko ayo mafaranga ujya kunywera cyangwa se ujya gutanga ni ikintu ushobora kuba wafata ugahereza mu rugo bakaba wakoramo ibindi bintu byateza urugo imbere niba ushobora kuba yarambwiye ati ushatse no kuba wenda wanaryama n'uwo mukobwa ni ibintu byari byoroshye hari amashambure hari amafaranga mwumvikana mukagenda mugakora ibyo mugomba gukora akisura mu kazi ke n'ukongera ugataha ati ibyo byose byarabaga reka tubanze twumve ikintu kiganiro gatoya nawe uri umwe mu babyini cyangwa se uri umwe mu bantu bakoze kuri kari akabari kitiriwe uwitwa mama ese koko nibyo nakoze hari ryari hari muhe mwaka bwa mbere nakoreye yagikora mu gatsata ndumva ari muri uriya mwaka ibyo agikora mu gatsata bataramufungira nyine mu kwaka byagenda gute cyangwa se wowe wahamenye gute nk'umuntu washakaga akazi urabona nyine nkatwe ababyinnyi twebwe kubera tuba dufite amagurupe jya kubona nk'umuntu araguhamagaye utazantu yakuye nimero yawe umuyemusi cyangwa umudije cyane bose akaba ari kwihamagarira ngiye kubona nyine mbona baramamagaye ndumva ari mu kwa karindwi kuri uyu mwaka kwa karindwi muri ayo mu byo mu kwa karindwi ariko arahamamagara njya gukorerayo agikora mu gatsata turakorana dukorana neza icyo gihe nyine hari hataraza ibyo kwambara ubusa cyane nk'aho yakoreraga i Remera turakorana birarangira ndatamura y'umunsi umwe bitewe n'ukuntu wowe witwaye kuri stage kuko hari uburyo abataka witwaramo kugira ngo ukurure abakiriya niba ugiye ujyanye wenda nka string urumva kwambara ubusa byo yari atarabizana nyine ujyaga wenda wambaye niba wambaye string n'isuti ari buguhembe veni urumva ntabwo uri buhembe kimwe yari amafaranga menshi ubwo yahembaga muri icyo gihe mu gasyata aya mu gasyata yari agihemba icumi umuntu ahemba menshi amuhemba kenshi urumva uri bubanze siteji
urumva haba hata twebwe nyine urumva uri bubanze stage urumva haba hataraza abakiriya ba VIP ubanza stage ukamaye iminga nyine bisanzwe biri aho nk'ibisanzwe mu tundi tubari ariko nk'umuntu uri buryo bwa gatatu cyangwa ubwa kane kuko muba mutari wembwa amafaranga angana we nyine yajyaga aho nyine akora ibintu birenze atari bukore nk'ibyo we wakoze niba ugiye wowe wamaye iminze urumva mu kanya harazaze umaraho noneho haje n'abakiriya kuko akambara ubusa byose none oya icyo gihe ntabwo bambaraga ubusa ni stringi n'isutiya ubwo kwinjiraho byarangaye ko n'ubwira imirango byari bigeze ku icumi ahantu hose ni bitanu bidakonsoma ni bitanu bidakonsoma hari ibindi nagiye numva cyangwa se nagiye mbwirwa bavuga yuko ngo umugabo kugira ngo akore wenda nko ku myanya wenda y'ibanga y'umukobwa ngo nabyo ngo byasabaga kuba ngo ari amafaranga agomba kumuhereza haya mu gace yatowe byabagaho oya nyine byasabaga kumuha tipu ukabona kumukoraho kuko nanjye njya gukora ari Remera nagiye gukorayo kurumva njye ntago reka ntago nashobora kwambara ubusa nagiye gukorayo nkoze stage ya mbere nkijyaho niyambariye ka kabutura utuntu tw'udukabutura n'udusengeri ahita bambwira kumva ngo kuramo wowe rirahagaze wowe uri na mushyashya hano avuga amabere yawe birangira naho nkoze umunsi umwe nakoze umunsi umwe arahamamagara arambwira njye ntago nshoboye akazi nyine nawe urabyumva ubwo kubera ya myambarire nyine utigeze nyine ukuramo ngo bare yawe amabere yawe cyangwa se n'indi myanya y'ibanga yawe ubwo nicyo nibwo wakoze umunsi umwe wonyine twakoranye ariko inshuro ebyiri zitandukanye twakoranye inshuro ebyiri zitandukanye ubwo nibwo bari bamaze gufunga mu gasyato no mu Kiremera naho mwahembwaga kimwe nabo mu gasyata cyangwa se mwahembwaga kimwe n'uko mwakoraga muri mu gasyata oya kuko kwerega uko imyaka igenda yicuma niko amafaranga agenda yiyongera y'ababyinnyi uriya mwaka urumva nk'iyo baguhaga kenzi umunsi umwe wabaga uri VIP ubu ngubu yatangaga na veni na veni senke babera ngo na purayiveti showu n'ibiki ibintu nk'ibyo ngo habagaho ngo n'uburyo ngo niba umugabo ngo ashaka ngo kwihera cyangwa se ngo ashaka nko kuba wenda ngo yaryama n'uwo mukobwa ngo nabyo ngo byarashoboka ngo byabagaho nanjye rwo nari nsigaye mbyumva nyine ubwo urumva njyewe ntago nigeze nanahatinda rwose urumva si ubwo umunsi umwe ariko uwashakaga kubikora muhita muvuganira aho ngaho niba mushaka kuryamana muhita mubivugana mpese kubona ubundi uba wambaye ubusa urumva ahubwo si hari ubwo hari ngo n'amashamburi n'ubundi urumva mwahitaga muvugana nyine muhita mugenda mukora ibyo mukora mukagaruka ubwo umuntu akikomereza akazi cyane nyuma ubwo baje kuwafunga ubwo bimukira i Remera uyu munsi ngo batangiraga kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru no mu gasyata nabo batangiraga kuva ku wa mbere kugera ku cyumweru njye nagiye gukorayo ari ku wa kane icyo gihe njyayo nagiye gukorayo ari ku wa kane ku wa gatanu sinasubirayo kuko urumva ntabwo nari kubishobora ibintu baba bari gukora nta nubwo baba bavunanye ariko nyine ntabwo njye njya nambara ubusa ni icyo cyatumye icyo gihe ntasubirayo nyuma arampamagara aribwo njye i Remera nabwo nsanga ni kwa kundi sinasubirayo nyuma bwo niwe wamagarikije niwe wambujije kugaruka naragiye nkorayo umunsi umwe aranyihamagara arambuza ngo singaruke ntabwo nyine to ibyo abakiriya bashaka ntabwo ari byo ndi gukora ese papa kabebe ni umugore ni umugabo umumabuja w'umugore ni mama kabebe ni papa kabebe ni kabebe yitwa kabebe ni umugande se cyangwa ni umunyarwanda avuga ikinyarwanda ni umunyarwanda ubwo wenda kereka aramutse yaravukiye nko hanze akaza akivuga ikinyarwanda mu rwanda kuko akivuga neza abo mwakoranaga se ntabwo byababangamiraga
bitewe nuko wenda harimo abashaka kwahenda benshi, abandi bahembwa make, abandi bakanga gukora ibyo abandi bari gukora, yabangamiraga bo. Ese niba bavuganye, niba baravuganaga nyine bakaza, kuko urumva iyo mugiye kuza mwahitaga muza mugakora inama, kuko wazaga nyine nawe bamwe babizi cyangwa batabizi, urumva akaba tujyanye n'ahantu ukora ibi utari bubikore ugahita umenya amafaranga uri buhembwe. Kuko aba ariyo rero n'abantu hanyweraga erega abantu bakomeye, urumva kwinjira 10,000 bitari bukonsomwe, urumva ntabwo hajyayo abantu boroheje, haba hariyo abantu b'ingagari gusa. Ubwo bivuga ngo no kwinjira babanza bakareba uwo uriwe cyangwa se bakareba niba kuko ufite n'amafaranga yo kwinjira. Ese ubwo kuko urumva kwinjira 10,000 bitari bukonsomwe cyangwa 5 na 2 hari ugorana akenda kuharwanira, urumva wapfa kwinjira kuri ayo mafaranga ariyo yonyine uhagaze imbere n'inyuma, hari n'ahantu wagenda ukanywera ukayanywera ugataha wanasinze, ariko nyine urumva haza abantu barenze tu. Ngo gufatiramo ifoto cyangwa se gufatiramo video ngo ku matelefoni mu byaragaragaye, ntabwo biba byagendaga gute ku muntu ushobora kuba afashe nka video cyangwa ifoto? Barayikwakaga telefone bakabisiba nyine, ubwo bikaba ngombwa ko abasekirite cyangwa abawunsa baza bakagusohora, ariko bakanarishekinga ko wabisibye. Ngo habaga bo ubona bo bahita bagufomatira telefone ku kanya bahita bayiformata. Tukwereka umuntu wabaga yambaye ubusa binyaza bwo se n'ibisazi umuntu akinyaza ku rubyiniro ntibabikora cyane, akinyaza kuri stage. Urumva bigoye. N'uyu munsi ngo bivuga ngo hari abakobwa bari bakiyakora n'ubundi mwagiye mukorana. Abari basigaye bakorayo urumva ngo nyine ni nka gurupe yiwe, kuko byageze aho nyine afata abakobwa nyine biwe bazi akazi bazi icyo bakora. Ngo bashakira bagomba kuba bashakira ibyo bagomba kurya babona aho nyine. Oya baba baba nyine buri wese aba bahiwe nk'uko umuntu aba bakimisagara undi mu gasata undi hehe, baturuka nyine impande zitandukanye, ntago baba ahantu hamwe. Ariko abafite nyine abakobwa wiwe ari bukoreshe yizeye, akwakunda umuntu aba afite umukozi akavuga ati uyu nguyu uko byagenda kose niyo naba ntahari ibintu yabikora neza. Ntabwo babaga bavanze cyangwa se barimo amoko atandukanye, yemezwe ngo bamwe ni abagande abandi ni abanyarwanda, n'abanyarwanda babikoraga babavanze. Hano naho ko hasigaye haraje abantu benshi n'abarundi bose baba bahari. Ubwo mwabaga muvanzemo abarundi abanyarwanda bakongeka ko abanyarwandakazi babikora ni bake pe. Ariko nyine abagande se bagira isoni? Abagande nta soni bagira. Ariko n'ubundi tuba tuvanze. Icyo ushobora kwibaza muri kano kazi mukora, habamo kenshi mujya mubangamirwa bitewe n'imyambarire yanyu cyangwa se bitewe n'abakoresha banyu, cyane cyane kuba hari igihe baba basaba ibintu namwe mudashoboye, hari ahantu bijya bikunda kuba bino bintu? Si byariya n'ahandi hantu nigeze njya gukorera bambwire ngo urambara uku nguku, ahubwo hari n'ahantu ujya bakakubwira ati ntabwo twemera ko wambara imyenda ingana gutyo, kuko haba hari abantu n'abana, kubwira ati turambara uku nguku ntabwo dushaka ko wambara ubusa. Urumva rero biba bitandukanye, n'ahantu hose aba ari kimwe. Hari n'aho ukora nyine wakwinyaza nk'uko kuri stage, ugahita ukora ubwo iyo stage imwe bagahita bakwirukana. Habaho n'abantu babikora nyine kugira ngo nyine biyemeze abantu bashimisha abakiriya, akabikora n'abantu hose ni kimwe, abikora zingano hose ni kimwe, urumva bagahita bamwirukana nyine. Bivuga ngo kano kazi mukora hari abandi bantu baza nyine bakagakira cyangwa se bagagakoreramo ibi bitari byiza nyine? Nonese abantu ko babifata bitandukanye, kandi abantu umenye ko batagira imico imeze kimwe.
haruba kiyubaha haruba yarakuyeho hari nuba yarakuyeho yaramazeho noneho we yumva ko agomba kujya inamba yubusabusa aho yaba ari hose tuma yodobi stringi tuntu nkutwo ngutwo nyine kandi ababikora benshi n'ababa bari abafiyemeri baba barabyaye oya ntabwo bivuga ko wanga umuntu yarabyaye ngarambura ubusa wapi hari n'umuntu uba utarabyara nta n'umwana n'umwe afite ariko akabikora nta mwana n'umwe ari n'umwana ari nabwo akinjira yumva ashyushye nyine tu bikarangira ashaka kwemeza abandi ashaka mbese kubereka ko arenze bikarangira nyine ari we usigaye ubikora kunarushaho ubwo wa wundi uba waranamutanze mu kazi ntabwo bivuga nyine ngo kuba ngo umuntu yambara ubusa ngo yinyaza kuri stage ubona uko yabyaye wapi icyo nari ndimo kukubaza nk'iyo wakomeza icyo ndimo kukubaza nk'iyo wambuwe cyangwa se nk'iyo uramuse uhohoteye muri ubwo buryo hari ahantu ushobora kuba wajya kurega cyangwa se waba ushobora kuba warenganurwa ngemba mbona kuko hari n'igihe uzi ko se hari n'abantu bafunga wenda babafashe nka kuriya bari nk'ahantu habaye nk'imikwabo iyo utagize nk'umuntu ukuvuganira wenda ari nko mu nzego z'ubuyobozi hari n'igihe bagufunga bavuga kuri indaya ariko mu byo kwamburwa byo iyo ugiye kurega barakwishura iyo ugiye muyobozi ukavuga ati ngiye nakoreye umuntu runaka twumvikanye iminsi n'iyi amaye amafaranga makeya cyangwa ibyo twumvikanye si byo akoze birangira nyine to bakurenganuye ese ku bijyanye hari ukuntu nzi neza ko ababyinnyi bajya bagera wenda nka gurupe cyangwa se nk'amatsinda bakoreramo kandi bafite n'abayobozi baba bagomba nyine kubagenzura cyangwa se kubashakira ibiraka wenda muri izo kampani zitandukanye cyangwa se muri utwo tubari mwebwe ntabyo mugira gurupe turazigira ariko nta bayobozi tugira ngo kuvuga ngo umuntu ngo aratuyobora ngo tuvuge ngo dufite wenda ngo nka perezida cyangwa iki wapi mubwire wenda mufite nka perezida wanyu wenda ugomba kubashakira wenda ibiraka wenda nko muri ariya makampani akomeye muri turiya tubari dukomeye kugira ngo wenda niyo wenda banagira n'ikibazo haba hari umuntu w'umuyobozi ugomba kuza akabikurikirana nyine ukarenganurwa nabo weho ni wowe ukurikiranira ikibazo cyawe iyo wakigize nyine mpaka ugikemutse cyangwa n'ikinakemuke ntago wavuga ngo hari umuyobozi reka nawe gurupe zo nyine z'ababyinnyi zo zirahari nyinshi cyane ziba zihari gurupe numva ko ngo hari n'abakubitwa nyine cyangwa se ugasanga ngo baranarwanye n'abakoresha babo nabyo bijya bibaho hoya ariko ababyinnyi kubera n'ubundi babaziho kugira amahane hari uba yitonda hari uba agira amahane n'ubundi asanzwe ari umusazi bikarangira ntago aya nta muntu ujya upfa kurwana na bose ahubwo bakunda kurwana n'abakiriya wenda ukabuvuye stage umuntu yakomeje aguha amatipe kuri stage ukava akaguhamagara akagutumiza wenda wifitiye n'izindi gahunda zawe uri bukine mukavugana ibyo muvugana bikarangira wenda akuguriye nk'ibintu runaka akaguha n'amafaranga ibyo ashaka ntibimukorere bikarangira mu rwanyi ese ko bajya bavuga yuko ngo kano kazi ngo karimo n'abantu bagakora ariko bagamije gukora ibijyanye n'uburaya koko nibyo ku buryo umuntu avuga ngo ni umubinyi ariko ku rundi ruhande ari n'indaya cyangwa se yigurisha ibyo bijya bibaho wenda mu mukorano ujya ubibona bamwe na bamwe barabikora kuri umuntu adakora akazi kamwe yumva ko agomba kubyina akanaba n'indaya ku rundi ruhande urumva niba mwono iyo ukiri mushyashya abantu baba baguharaye abantu hafi ya bose baba batakuzi bahita bavuga ati kari akana gashyashya ngombe njyamane nako urumva noneho yakubwira amafaranga uri na mushyashya niba akubwiye umuntu ngo ari buguhe se nkana uri guhembwa 10, 15 ntabwo uri buyange urahita ugenda uryamane nawe uyafate ntabwo uri buyange pe yes.
ubwo rero reka ngushimire kandi nkubwire ngo mujye mwihangana mu kazi mukora nyine haba harimo bigoye cyane kandi buriya ntawe ejo ushobora kuzasanga nyine imana yaguhindurira ubuzima kuko ufite akandi kazi keza ndakeka ko video mumaze cyangwa se amajwi mumaze kwiyumvira ntabwo ari video cyane cyane ko ndatangiye mbabwira ati yansabye yuko umwirondoro utajya hanze kandi nanjye ndabimwubahira ndetse mwumvishemo byinshi bitangaje nanjye icyo ndimo kwibaza kano kajya birakwiye yuko mu Rwanda uyu munsi ibikorwa nk'ibi bibaho ni ikibazo kubera ko mu bihugu byo byateye imbere ho za Uganda cyangwa se bishye cyane cyane ho haba hari cyo nakwita ngo n'abashoramari bafite n'amafaranga bashaka kugira ngo nayabyaze mu bantu vuba ushobora gusanga ari nk'utubari ushobora gusanga harimo izo mbyino cyangwa se abo bakobwa bambaye gutyo kandi usanga ari abakobwa baba bahimbwa n'amafaranga menshi naje kubona kuri Twitter cyangwa se naje kubona abantu batandukanye kuri Twitter bavuga ati se mu Rwanda aho umuntu abaye asora cyangwa se agira gute ati why not umuntu atakora bino bintu kubera ko niba byakwinjiriza amafaranga kubera icyo utabikora ni ikibazo cyaje kugaruka n'abantu benshi bavuga ati bashyizeho amategeko n'amabwiriza bagashyiraho imisoro wenda niba ari ukugira wenda bashyiraho imisoro abantu bajya bayitanga ati byaba ari ikintu cyiza abandi bakagaruka bavuga ati bino bintu ni ibitarasoni bishobora kuba byarara urubyiruko rwinshi rugatuma birara cyangwa se bishobora muri ubwo busambanyi ushobora kuba wakwanduriramo izo ndwara zitandukanye cyane cyane ko uba utazi umuntu ugiye kurya cyangwa se utabuzi umuntu mugiye kuryamana ahubwo ushobora no kubiterwa yuko wanyweye n'inzoga nyinshi ikaba byagutera n'ikintu kibazo cyangwa se ukaba bigaza gutuma ugirira ari cyangwa se ukakora ubusambanyi mu buryo utateganyije ukabanduriramo izo ndwara nabyo ni ikindi kibazo abandi bagarutse bavuga ati mu Rwanda ngo bakwire nabo guhabwa uburenganzira ibyo nabyo bigakorwa cyangwa se agashyirwaho amategeko n'amabwiriza abigenga kugira ngo ngo banabikore ariko se wowe ku giti cyawe urimo kudukurikira ikibazo urimo kwibaza cyangwa se nanjye nakwibaza ese koko tubihereze umurongo cyangwa se tubihereze amashyi nk'uko ajya babivuga wenda tubishyigikire njye ku ruhande rwanjye numva ko tutabishyigikira kubera yuko turacyafite byinshi byo kugeraho cyane cyane ko urabona ko n'ababikora basa nk'aho babikorera ahantu nawe urabona ko niba umuntu ashobora gufata inzu yagenewe kubamo akavuga akayishyiramo business y'ibintu nka biriya urumva ko nawe ubwo abatinya kugira ute kugaragaza iyo business cyane cyane abazi neza ko itanemewe no mu Rwanda ikindi niba mu Rwanda muri iyi minsi dufite ikintu cyitwa ubushomeri haba mu rubyiruko kwa kuno bintu numva ko niba winjira muri ako kabari ugasiga 10,000 no bikonsoma hari undi muntu ushobora kuba amaze ukwezi atarasoma ku nzoga bitewe n'uko ashobora kuba ayo mafaranga nayo afite yo kuba yenda yajya kwigurira izo nzoga hari n'ubu yafite kusanga wenda izo nzoga wenda yazinywera muri karitsiye 10,000 birimo inzoga nyinshi ariko niba umushobora gufata 10,000 ukabyishyura ku muryango ukinjira muri ako kabari ugasanga wenda icupa ry'inzoga imwe wenda y'urufuro nashatse kuvuga iragura hafi 3,000 ni urugero ndi gutanga kwa ko wabona ngo wasanga inzoga yagura 1,000 nk'uko tujya tubisanga ahandi wumva ko inzoga nabo barayidaburinga kugira ngo wa mukire nawe agire amafaranga akuramo abone amafaranga yazahereza bari abakobwa nyine bakora ibyo bintu kwako ntago ari umukobwa wese waza kuza kubikora ndetse akabona n'amafaranga kugira ngo uhereze ba bantu bitwa ngo bashinzwe umutekano muri ako kabari kwako wumva ko twamenyemo n'amakuru avuga yuko hari iyo uramutse ufotoye cyangwa se uramutse uzamuye ikitwa ngo ni device cyangwa se telefone ngo bibaye ngombwa kubwo unisashije bana yimena cyangwa se icyo bagufasha cyanyuma nuko bashobora gufata telefone bakayiformat ibaze yo gufata telefone yawe warusanga ufite wenda amabanga yawe wenda ofiseho cyangwa se ibintu by'akazi bitseho telefone bakayiformat wabigarurira he ubaye ngombwa kujya kwirukanwa ku kazi uzize kuba agiye muri ibyo bintu by'imburamikoro nabyo ni ikibazo nge rero nasoza ku rande wanyu mvuga ngo ntago mbishyigikiye niba ukeneye kuzabira cyangwa se niba ukeneye kuzajya kureba aho biri ntumva nagushishikariza ahubwo kugira ngo ujye muri bihugu biriya bintu babyemera bitewe n'indangagaciro zaho naho mu Rwanda uyu munsi bakeneyemo kwiyubaka reka dukomeze twubake igihugu ndetse duharanire iterambere ryaba ari ryanyu cyangwa se ryawe waba uri umugabo waba ukuze waba uri umugore ahubwo n'aba bagore bitwa cyangwa se abantu bakobwa bitwa ko babijyamo kugira ngo babone amafaranga y'umurengera nabo nababwira yuko karata ariko akazi konyine ubwo mu Rwanda hari akazi kenshi umuntu ashaka kuba yakora kandi kakwinjiriza amafaranga cyane cyane ko numvishe yuko ngo hari n'abarundi benshi ngo baje mu Rwanda aribyo bikorera
kuri umuntu aza ariko akazaje gukora uhanda ushobora gusanga ngo umuntu ahabwa mwenda nk'ibihumbi 50 cyangwa se 100 ari uko akoze amasaha nibura nk'abiri cyangwa atatu ibaze nayo ibyo bintu urumva ibintu yaramutse bihawe umujyo n'ubundi rwa rugurikiho rwose rwabyishoramo ugasanga wa mwana ajya kwivanga mu byabwenge kwa yaka benshi muri bariya bakora bira bintu ntago akora bira bintu bamwe babanguye n'iyo byabwenge kuko nakuntu waburi umuntu utekereza neza ngo ujye kwiyambura imbere y'abantu barenga 20 cyangwa se barenga 50 wambaye ubusa urumva ko ushobora kuba wanywe n'iyo byabwenge cyangwa se wanywe n'inzoga wikora bira bintu ntago wabyikora umuntu muzima uri gutekereza neza niyo mpamvu rero nshishikariza urubyiruko cyangwa se n'abandi muri rusange kwirinda ibintu nka biriya ndetse wanamenya naho binabera ukagereza gutanga amakuru ahubwo igihe inzego zibishinzwe zikabikurikirana nakaromba shimire ndetse mbarakira gukomeza gukurikirana ibindi biganiro tubagezaho ibiganiro byo nakagaruka ciao.